nyoko muri Hello. Ntabwo ufite. Yego Senegal. Bobitse. Beş. Meze neza. Oyalandı. Shirikomo na warakaye. Narakaraje. Muva iki? Şereka ubwire şereka. Buriya. Nizeye ko atari kibazo cy'amafaranga ariko. Oya ni ikibazo cya papa wanjye. Dore agiye kuntanga, agiye no kumpa abandi. Agiye ngo kugira iki? Agiye kumpa abandi kandi ndakwikundira. Abandi bagabo. Aya, nako abinkora. Gusa birashoboka. No. Birashoboka cyane. None birasaba iki kugira ngo nagutware? Nawe nyine urabyumva shaka uko ubigenza maze bana unsindishe. Kuko niwe ndi gushaka. Nkakwiterera inda. Oya nandashaka mbabarira nubwo se unteye ntago wahita untera inda ahubwo we shaka ukuntu uhita unjyana. Uravuze ngo agiye gutanga amarushanwa yo kugutsindira. Muri aya marushanwa nzazamo kugira ngo nkutsindire. Sibyo byiza? Nta kibazo. Ariko ntugiye kurakara. Oya ntabwo nongera kurakara. Basi seka basi. Sibyo nyuza museke unyereke ko utari burakara. Ntabwo nakongera kurakara ahubwo ndumva nezerewe cyane. Nezerewe. Shashe rumva mubwire ikintu nizeye cyo. Papa wanjye agiye gutumira abantu benshi kandi b'abahanga. Sibyo? Wowe uzagerageza ibishoboka byose utsindire urumva ariko ikintu nakwisabira umuntu niyo utatsinda umuntu uzatsindira uzakora ibishoboka byose ajyana n'utari ingero maze twijyanire ibyo nabishobora ntabwo bizananira ntugire ikibazo sheri sibyo ntuhangayike sawa ndabyizeye ntuhangayike nta kibazo twigendera ahubwo Umvurasha musa mwana wanjye umaze gukura shaka kujya gushaka ugashaka umugabo rwose nibura basi ukagura umuryango reba imyaka maze kugira ntanakuzukurura ntabwo urukwe rwose kugira ngaho utari wa do you love breast abahungu bose urabanga umuhungu wese ukurambagije uramwanga ubumviriza ibyo rizabiriye mwana I love you I wonder nta kibazo papa ikintu uhitamo cyose ndacyemerewe kuko ubundi warambyaye kandi nzagendera ku mategeko yawe nimba wumva ushaka kunzanira abagabo nta kibazo kora icyo ushaka ngewe nkunda we kubura ibinyumva nkunda kunyumva rwose mukobwa wanjye ubu noneho rero ngiye gukoresha amarushanwa abahungu uri bugutsindira akanshimisha ubu niwe ndi buguhe kera nkiri agasore nakundaga kubyina no kuririmba ngiye gutesitingira abo ngiye gukoresha amarushanwa baze hano baze mu rugo iwanjye bakora amarushanwa uri bugutsindira niwe ndi buguhe nta kibazo rwose ariko rero ntabwo bitinda nabahamagaye kare dore bari ku muryango mwinjire sha How are you? Yeah? Jesus. You smoky bumbleclad bad riders. We don't know what's going on. Me telling all the people in all the society. It's so bumbleclad to be in a homosexuality country. Abasore mwero mwakoze kwitabira rwose nkuko nabibabwiye kera nanje ndavuga se basi kire ibintu byo kurwana wenda mukuri hangana umusore bunyemeze mu buryo bw'imbaraga aba ari intwarira umukobwa akure sanze atari byo ko nsanga ari igihe ushobora kunyereka imbaraga hano ukazanazereka umukobwa wanjye mwageze mu rugo rwanyu da niyo mpamvu nahisemo kugira ngo mbakoreshe amarushanwa kera nyiri umwana nakoraga ibintu byo kuririmba kubyina ariko ubu ntabwo nkibyishoboreye neza none binkorera uri buze kubitsinda ngiki gikomongoma cyanjye ndaza kukimuha kijyanye Nireka mbwire nuze we uwa mbere nshaka ko atambuka akajyamo akaririmba akabyina akanyemeza mwese ku murongo mwasoza uri bundi bubone yanyemeje niwe ndibuze kuba umukobwa wanjye niko sha wewe witwa ngo iki njewe banyitaga Sultani ekeye muwo mu bishokoro mu rugo ni Rubavu urambaza iki ngaho ujya mu kibuga wigaragaza yerekana n'abatuma mwemere Kaje mu ndemo ako karimbo nyine ngwereke ibintu mbitamo bakora aha Fata baby
baby fata baby fata mbega mwiza twaduharage ubundi noneho uzi ikindi cyo nshaka reka none namuririmbire nubwo reka n'ukuntu ngendetse rwose ibyo nibyo nababwiye ngo munkurire kamutema akarimba reka mutema akarimba ubwa mbere nikubona nakuye ingofero ngurutisha abanegera ku gasongero numva wabajuriye tega barumira maze unyeretse iyo nseko numva wamenyogezo nacyo nifuza namba gihe nizi icyo ushaka kuko mu mutima wanjye nahasize icyaha kivuga ko naho ndi mwari n'umwe mbashaka ko naho kundukira mu bari bose b'u Rwanda ntabwo numva nuje numva iyo udahari ndaho rutangamera ngo waguye isari ngafata mu kabari urakoze cyane kabisa gahunda wa kabiri nawe najya mu kibuga uri twatangire ku murongo wacyo nk'ibati bashatse mwese musubire inyuma kwanza mbe twahereye ku murongo reka bikomeze gutya mugende ku murongo kado tambuka sha mungizi wanyu manari tambuka sha igira hino ndakubatamo wanyu ubundi mwaje murabishoboye cyane nabyo kugira ngo intege nke umukobwa wacu uzamushobora uyu ndamutsindira ureba ngo utazashobora no gutera imbere ave ngewe niko kazi kanjye amazina yawe ukamwita ndaho uri bushobora iki byose ndabibasha ngaho utangira wigaragaza shyiramo ku kazi kimwe fata baby fata baby fata mbega mwiza twaduharage ntasiga ndimwe turashize n'urugo shusho twaretse sweet nonuzo fata baby fata ngibyo byo ndabona ubishoboye ubu none ikintu ugiye gukurikizaho wavuze ko byose uri bibashe ngaho ririmba numve utabona akaririmbo se yego harya ngo ntugikundana abasore barabananiye uterana indobo bakagutinya jye sinzahubuka nzaza buhoro buhoro ariko mugereho. Alright. Sha iryo jwi ryawe urumva ryagutwara muri Primus Guma Guma Superstar cyo koze ikintu nemeye cyo watsindira urwego Guma Guma Superstar ngaho ndi wa gatatu niyinjire nari umusaza abizi cyane ndazi kugitsindira tu toka satani kwa jina la Yesu. Bana baragwira bite byawe sha ni byiza niko shaka du witeguye gutsindira umukobwa wanjye umva vienda gaso siko ngena araki ngo waragira ntacyo ubundi ubukoko urengeje imyaka 15 bana barabakira ngaho nawe igaragaze ndebe akemule like bad boy. Kado uranyemeje kabisa uzikora kugayega kukureba maso ngo nurakana ariko amatanzu kubisa yose gutya sinzi utuntu gutya wakubitaga gutya uko ukora na kutanzi cyane najyaga ntubyina Kado ngagenda ujye mu murongo sha ndaje mbyigeho uranyemeje kabisa undi amtenga da superhero Kumanina. Iyo nitwa Nsengiyumva nkabonutse Rwamagana nkaba mfite impano yo gutwara igare. Biziragwira ariko sha ikivuga utowanjishiwe ubu nibyo kuzaba byumvise kora kubwiye ko hano hari amarushanwa yo kuririmba no kubyina nigize ngo ko hari amarushanwa yo gutwara igare Naje mbizi vie. Nuko ari mfite n'izindi mpano nije kubasangiza n'ubundi. Nari mukiramo akazi cy'imbereke. sawa Turashize. Kabaye. Yagashindi. Machamba Turashize.
izi nizo mpano harya uba uruje kunsangiza gasangira imbwa amagufwa wanshinze igabo we uzi ko wagira ngo urimo guhinga neza neza ngajya kwicara yesu se yesu ibiki izi ni imbyino mu mbyino nabyinjira umusore ibyo ntibirimo My lord. Naribe viere kandi subira rwamaganye ni ganda rehombe. subira rwamagana none usubire n'amaguru undi niyinjire Nirikambwire nuze we. bite sha ugiye kumbwira amazina yawe aho uturuka n'impano ufite Ya banyita Ice Boy ngabanuka hano ya igikondo kabisa tu. amazina arabwira nyiraboy kutambwese amazina impano ufite urumva nge ndibuzibwira Mva VA1 mbona rugureba ko mfite n'ijwi ryo kuririmba twagiye aho ya nekereza yuko hari mu gitondo cy'akare cyangwa se ku kagoro bituje yitegereje ukwezi n'inyenyeri byari biyikikije abamarayika batuje cyane bategereje Imana itireka mu mukobwa nk'ituyu muho umuhungu mwiza uzamurinda mituye kuza kwanjye mu buzima bwawe simanuka usara akabazo kangaruka by'impanuka uzuza nsigasira naguza nsiganzira n'uburari byacu ntibizahita birangira bwira kabisi nagahiye se tuzagasangira Kumanini. cyazo waramu umuhungu arashona ariko ntabwo yamunwara nyine ariko arashona eti uzi kunyibikije Jay Polly kabisa utavuga ngo igitangira ibana kabisa Joshua rest in peace Joshua ibana kabisa Jay Polly yasize umurage ati ngagera ujye mu murongo ucyo koze uranyemeje rwose My lord. I wonder. undi niyinjire Hey yo bro, salam alaikum rahmatullahi wabarakatuh. My lord. I wonder. Blood of Jesus. bite sha ni byiza ntabwo urwaye mu mutwe njyewe ubwo ni njyewe nakwaje ngo ntabwo urwaye mu mutwe oya ndi muzima nta buzima ntabwo ndi mu mwigira wivunagura urubyiruko mubabona nabi ikikuzanye urakizi ndakizi urakizi niki kikuzanye amaguru kagurirwa isanduka cyangwa se itike yo kujya muri gereza insinda wankobewe ngira cyangwa utahe kabyinira imbetezi cyangwa ibivuzo rero umusaza njye sinabitindaho ndabizi kera habagaho mangara ngo hangare ntayunze ariko mfite impano yo kubyina reka nkute murebe Nyoko muri. Nyoko muri. sha musore uranyemeje uranyemeje rwose umva akira twarakira Genda kumara. akira ntabwo bwije ukaba witonze ndagenda ntatwaye imyenda yanjye nta kibazo ngasinga ziga imyenda uza rwose babuze bagutwara oh my god ndamutsindiye gabanyiriza garasha Jewe se ko natabye. God have mercy upon us. wabyinnye Wambonye mu maso yawe. Naye nshaka umukobwa. namutsindiye ntabwo yabyinnye uyu ntabwo yabyinnye ntabwo muri kureba ko yambaye ingofero y'icyatsi umva sha ibyo ntabwo ari ngombwa wajya mu nzira ndaje turabivuga igorati ndaje turabivuga je namutsindiye kora sha kora ndakabyara inka n'abakobwa Nani wahisha Igikombe cyawe nta nicyo nkeneye. uri mutware urakoze umwana wa mutware rwose kumbura wanuza oh my gosh sheri gikunze ngo iki biso mugeze mu rugo neza yego sheri oh my gosh ndumva bindenze sheri Turashize noneho. Ntabwo ufite. mbega ubu Senegal Turashize noneho.